Igitondo cyiza cyo mugisha abakunzi b'ijana na kabiri n'ibice umunani radio Umucyo saa 4 zirenze iminota 10 muri studio za radio Umucyo FM ijana na kabiri n'ibice umunani. Pastor mukozi w'Imana, Yesu yakurinze. Twabyutse amahoro, isumba byose yatuzigamye, yama nibisanzwe kubyuka n'igitangaza kwirirwa n'umugisha. Ibyo naye narabisobanukiwe. Hari umugabo witwa Majyaruguru yarambwiye ngo nkusuhuze cyane. No mukunzi wa radio Umucyo yarambwiye ngo akunda gukurikira buri kiganiro cyose ukoze, haba kuri YouTube channel, haba no kuri radio hose ngo abayagukurikiye. No muhanga cyane rero mu kukumva. Ubwo birumvikana Majyaruguru ndamusuhuje. Ubwo si wa wundi umenye ubaki aba ku gisimenti ngira ngo. Aba ku gisimenti. Turamusuhuje Majyaruguru. Imana imumugisha. Majyaruguru rero yarambwiye ngo nzakubaze ngo basobanurire impamvu umwami Nebukadinezari yabaye umwami w'amateka kurenza abandi bose bame b'i Babuloni. Yego. Icyo hamwe ngo nzakikubaza. Yego. Ubwo rero mbere yuko tujya ku yindi topic banza umusubize. Icyambere Nebukadinezari papa we niwe ufata ingoma y'i Babuloni. Kandi ayifata aburi umugaba w'ingabo. Niyo mpamvu mu gihe yari umugaba w'ingabo hari n'ibyo bavuga byakozwe na se byarakozwe nawe. Aho uranyumvishije. Hari n'ibyo bavuga kuri papa we bitaga Nebupolozoro. Afata ingoma muri 626 wayambuye Abashuri. Mu kuyifata afashwa n'umuhungu we. Hari n'ibyo babasha kwitirira Nebupolozoro byarakozwe nawe. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, ngira ngo yumvise yuko n'ubuhanuzi abahanuzi benshi batashakaga kumukonsidaringa nk'umuntu. Yari afite ibitekerezo bamwumvisha we ko ashobora kuzaba umuntu uhoraho. Dore ko ingoma ye ku ngoma ya Nebukadinezari niho i Babuloni yamamaye irashininga irakundwa. Abahanuzi rero benshi bo iyo tuvuze abahanuzi yangira ikibazo kuko bamwe muri spiritualite bazi ko abahanuzi ari abahanura ngo iravuze, ari abahanura kivuze gusa. Ariko abahanuzi sinabo mu Mana gusa. Ugeze muri Israel ukavuga the prophet, ngo nero kubibwira abaprofeti baraha ntago baba bavuze gusa bo mu Mana. Bavuze abafite ubushobozi bwo kureba ejo hazaza gusa. Yego. Muri rusange ni icyo baba barigendeyeho ida mu Mana cyangwa mu zindi nzira. So rero Nebukadinezari yafashije papa we kugira ngo afate yambure Abashura ingoma. Amaze kujya ku ngoma atuma ubwami bwose bwa Babuloni bushininga. Burakomera, bugira ijambo, bugira agaciro ku gipimo cyo hejuru. So hari umuyobozi ubaho akazana impinduka ku buryo n'abandi bose bubakira kuri we. Aho usanga bene abo bantu babita ngo ni père cyangwa ni papa w'igihugu. Urugero no muri US bafite mu baperezida bayoboye haba hari abo babara nka papa w'igihugu. Urugero nka George Washington. Mu bintu nujya muri Maison Blanche hari inzu hari ibyumba bibiri usanga nubwo wagiye muri Maison Blanche utemerewe kugira ibyo gihe uhinduraho. Ni George Washington ndetse n'uwo bita Abraham Lincoln. Abo bantu babiri Perezida washobora kuba yajya kwicara ku ntebe ya Abraham Lincoln, ariko hari umwihariko w'intebe ya George Washington.
perezida wa mbere wayoboye Amerika. So rero hari umuntu babara nk'intwari kuko aba yarakoze ibindi bintu abanyagihugu bakora evaluation ugasanga bamugize undi muntu udasanzwe. So ejo bundi ku ya mbere twari turi kwizihiza intwari z'u Rwanda. Urabizi bazishyira mu bice bitatu. Nageze ngo ni bine. Ubwo nyenzi bitatu. Imena, Imanzi, Ingenzi. Ni bitatu. Icya kane ni kihe? Ni bitatu. Ubwo naringize ngo ndisuze form ubwo ndumva duhuje. Nanjye nizo ngizo nzi. So hari icyo bita intwari ziba mu byiciro. Yego. Kuki babasha kuzishyira mu byiciro nuko hari ibyo abandi baba barakoze by'indashyikirwa. So rero na Nebukadinezari n'uwi Babuloni. Ugarutse mu muco wa Iran uzabona uwo bita Kuru. Ni nayo mpamvu ejo bundi ubwo Abayisirayeli bakora igiceri bakagishyiraho Kuro na Trump, wumvisha Iran isakuza cyane, barasakuza kuko Kuro muri Iran ni inkomoko yo kubaho kwabo. So hari umuntu wifata mu gihugu cyangwa ku ngoma runaka yabayeho akabarwa nk'intwari. So hari ibintu umuntu mwabasha gukora bikitwa kabikoze nk'umuyobozi nk'uwundi wese, ariko hakabaho umuntu ubasha kujya ku buyobozi akitangira igihugu. So ni muri urwo rwego rero Nebukadinezari abarwa nubwo sari we watangiye ayoboye, ariko bareba ibigwi n'ibirindiro. Iyo tuvuze ibigwi n'ibirindiro biba bitandukanye. Ibigwi ni ibikorwa umuntu aba yarakoze, ibirindiro naho bikorerwa. So bakamufata nk'umuntu udasanzwe. Byageze rero ku rwego hatangira no kumanuka ubuhanuzi bumubwira ngo wowe Uwiteka yashimye kuzahoraho. Ubuhanuzi bwinshi butangira kumumenyesha kazahoraho. N'icyateye Imana kumurotesha inzozi tumaze iminsi tuvuga, byari ikimenyetso kimubwira ngo nubwo ubwami bwawe ari izahabu ariko uzasimburwa. Nubwo ingoma yawe bigaragara ko ari izahabu ariko izasimburwa. Nuko yari amaze kwakira ibyo. Kandi ku gice cya gatatu tugiye kwiga uyu munsi kirakumenyesha yuko yari yarakiriye ibyo yabwiwe ko adasanzwe ari ikivejuru. So nasomye mu 1777 hari igitabo mu bigendanye n'icyo bita idée de philosophe comme je Vredi. Ni ibitekerezo by'abafilozofe kuko by'abafilozofe hari abafilozofe nta mu filozofe ubaho. Ntawo bahonze. Habaho inshuti z'ubumenyi. So ubwo rero sinzi uko nabivuga. Ibitekerezo by'inshuti z'ubumenyi bigaragaza, bigeze bandika igitabo kiravuga ngo Imana zaguhaze. Bo bavugaga nyinshi, twebwe twemera imwe. Imana zaguhaze ntizikwica zitabanje kukugira umusazi. Zibisaba ngo zibanze zigusaze ucanganyukirwe. Iyo umuntu rero amaze kwiyumva, Imana yo mu ijuru ntabwo ipfa kumwica atabanje gufata imyanzuro ya gisazi, kuko yabajyanye ryakuzo na cya cyubahiro. Urabanza ugafata imyanzuro ya gisazi n'umukuraho ubwenge bwayo, akiyobora. Kandi umuntu wiyoboye akora ibintu ugakorera ibintu by'amahano. Wamara gukora amahano bakabanga uyu ni wa muntu twiringiraga, yewe umuntu ni nkundi. So rero iyo utabashije kwigenga ngo wubahe ibisumba byose, Imana ikaguhaga. Kankoresha iyo mvugo, ikuvanaho ubwenge bwayo ugasigara uri igishushushungu. Wambaza ngo ubuhe bwenge bwayo? Efeso 3:20 nuko ibasha gukora ibirenze ibyo wibwira n'ibyo usaba, bitewe n'imbaraga zayo zitavuye mu ijuru,
ahubwo zidukoreramo twebwe, zidukoreramo. So izo mbaraga zayo hari revu ugeraho mu cyo bita humanism, bakazihakana ko hari imbaraga z'Imana zikoreye mu muntu. So izo rero zikorera muri twe, uwagize capacity yo kudiscoveringa, wo kuzisobanukirwa, abantu bamubara nk'udasanzwe kuko hari imbaraga z'Imana zikoreye muri we. Bigusaba rero kugira umutima urekonesa izo mbaraga, komaje Fred, uha agaciro izo mbaraga. Niyo mpamvu Imana ibwira Abisiraheli mu Gutyo kwa 2:8 baze gusoma 17 na 18 aho bahere 16 ntacyo bibatwara. Numara kurya ugahaga, uzarinda umutima wawe kwibwira ko ari imbaraga zawe, ahubwo uzibuka Uwiteka kuko ari uguha imbaraga zikuronyesha ubutunzi. Nagahanditse ngo kuko ari uguha ubutunzi, oya, uzibuka Uwiteka kuko ni uguha imbaraga zikuronyesha. Imana yari ibizi ko umuntu kubyuka kare bigira ingufu, ariko uzibuka Uwiteka kuko kubyuka kare bigiramo uruhare. Uzibuka Uwiteka kuko kujya guhaha ukaronka abigiramo uruhare. Hari ukuboko k'Uwiteka kukugendaho. So biri muri kamere muntu gukora ikintu kidasanzwe akihutira kumva ko ari we. Ariko ni icy'ingenzi kuwamenya Imana bya nyabyo. Hari umuhungu wambwiye ngo ndibwira ko ari Nyacyonga yamamagaye ninjoro, ambwira ko dukurikirana ahangaha. Niwe nabwiye nanone amagambo nk'aya ngaya. Yamamagaye witwa Innocent. So kwibuka Uwiteka kari uguha imbaraga zituma ukora ibyo twakubahiye, twagutinyiye, wadukangishije. Mbese ibuka Uwiteka. Niye mbabwira ngo umuntu asigarana icyifuzo kimwe gusa igihe arwaye. Urwaye nibwo bwonyine ufite ubushobozi bwo gusigarana icyifuzo kimwe cyitwa gukira. Naho iyo uri muzima ugenda, ibyifuzo aba ari uruvunganzoka. N'abazi spirituality bagutoza gusigarana icyifuzo kimwe kugira ngo urebe. Aho uranyumvishije? Ndakumva. Bagutoza kuko igice cyitwa ubugingo ni igice Imana yaremye ku bwa aksida. Ni igice Imana yaremye ku bw'impanuka. Wambaza ngo kubw'impanuka gute? Ubwo nemo ntekereza. Itangiriro 1:26 haremwe umwuka. Yego. 2:7 hakaremwa umubiri. Yego. Hari aho se haremerwa ubugingo? Ntaho. Imana iri guhuza ubugingo n'umwuka bibyara, iri guhuza ubugingo n'umubiri bibyara ubugingo buzima. Yego. Ni igice kiremwa paraxida. So none se uyobewe ngimuhumekera umwuka mu mazuru. Yego. Ni igice kiremwa paraxida, ubugingo bw'ikintu bukaba mu maraso. Abarewe 17. So mu magambo make, iyo bari kugutoza uko ukoresha ubugingo, Rome spirituel cyangwa umuntu w'umwuka, ntago ari umuntu uhangayikishijwe n'iby'umwuka kuruta uko ahangayikishwa n'iby'ubugingo. Bagutoreza igice cy'ubugingo kukumvira umwuka. Ibyo byo birumvikana cyane. Hanyuma hari ikindi kintu undi yabajije. Uwo rero twamusubiza tumubwiye mu magambo make, ibigwi n'ibirindiro bya Nebukadinezari byamutandukanyaga n'abandi bami, ubuhanuzi butandukanye bwamumenyeshaga yuko azaba umuntu uhoraho. Ubwo buhanuzi bwagiranaga isano n'ibyo babasha kureba amaze gukora. Ibyo byose nawe agezera ku rwego abyizera, ni nacyo kimurotesha inzozi zo ku gice cya 2. Murakoze. Muri Daniel 11:32. Yego. Haranditse ngo abaca mu isezerano azabayobesha kubashyeshyenga, ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera bakore ibyo butware. We arabaza ngo Imana ni bandi zashyeshyenga, hanyuma ni bande bazakora ibyo butware?
muri icyo cyanditswe ibyo uvuze nta birimo ra nyine ubwo ndagira ngo basobanurire neza abo bantu baca mu masezerano ye nta mpamvu n'ayaye masezerano nta mpamvu bwuzanye icyanditswe cyo muri Zaburi muri Daniel siko bizaba kuba mutegereza Daniel haranditse ngo baca mu isezerano uzakorwa n'isoni kereka bava mu masezerano ari nta mpamvu hano muri Daniel 11:32 haranditse ngo abaca mu isezerano azabayobesha kubashyeshyenga abo rero aravuga ngo ni bande baciye mu isezerano bameze bate bayobeshwa gushyeshyengwa n'abantu bameze bate mu isezerano ndagira ngo babisobanukiwe uko barabibajije bifitanye isano n'icyo twavugaga burya hari ukuntu umuntu atangira yemera Imana yego igihe agiye gufata iyo myanzuro ya gisazi none ku basomye Bibiliya uwo bita bazi amakuru y'umuhanuzi ni ukuvuga ngo umwami yarifashe bita ni umwami w'Abisirayeli umwami bita Yehoshafati ndetse n'umwami bita Ahabu ayo makuru barayazi barangije bishyirira hamwe baravuga ngo mbese umwami w'Abayuda kuko yarazi neza yuko Imana ijya ivuga aravuga ngo ubu nta muhanuzi uhari ngo tubanze tumubaze barabahamagara bose barahuza bamaze guhuza bahamagara Mikaya yego arabaza ngo ubu koko nta wundi usigaye aramusubiza ngo wasigaye umwe ariko agira akadefo ko kumpanurira ibintu bibi yego tugenda mumuzane nawe twumve mu nzira bagiye kumuzana baramubwira ngo dore abahanuzi basaga 400 twese twahuje bamuha kondisiyo tubabarire rwose ntudutabe mu nama arahagurutsa agezeyo Mikaya aravuga ngo Imana iguhaye ishya n'ihirwe baramurahiza tubwije ukuri rero reka mbasasire inzobe ababwiza ukuri ataciye ku ruhande arababwira ngo mu ijuru nagiye kubona habaye inama ikurangiza yabawe barabaza ngo ninde wo kutumwushya umwuka aravuga ngo ni ngewe ndagenda nigira umwuka w'ibinyoma kugira muyobye rero utagira ngo uzagaruka undi uti sinari nababwiye se ntago yamvugaho ibintu byiza baramukubita bamusiga baramubwira ngo bijye bazamurangiza agarutse ati sawa agezeho ibyamubayeho abasomyi ba Bibiliya murabizi byarangiye n'ubundi atagarutse ubuhanuzi yahanuriwe yagezeyo ariyoberanya yambara n'indi myambaro ngo umuntu afata umuheto arasa umwambi nk'umpfa kwirasira mpaka umugiye umusanga mu igare gashaka kuresistinga ari kuvira mu igare birangira apfuye niki nari nshatse kuvuga spirituality mukeneye kwigishwa yuko se w'imyuka ahava akagera si Satani Imana ntiyaremye Satani yaremye Rusofero yitwa Satani kubera iby'Imana bikoreshejwe nabi yego iyo umuntu rero amaze kwigira udasanzwe iguha abahanuzi bahuye n'irari ryawe bakuyobye nta kintu kizishyira mu nzira zawe kubera ko ntago buri mu kirere cy'Imana warangiza urayoba pe of course ndabyumva ariko abaca mu isezerano ni bamwe bayigize hari ukuntu umuntu yifata akayita akayirekura ikakwihorera ukajya utunga abantu bakubwira basoma ukuri gutekereza aho ngaho byasaba ngo dusobanura abantu icyo bita image in imagination uruhare rwayo muri spirituality abantu bazasome Satani aganiriza uwo bita Eva yes mu Itangiriro 3:6 bareba umugabo yari ahari nubwo atumvaga umugabo yari ahari wowe hese ko Adam yari yagiye yari ahari soma 3:6 wumva akadusome ibyo rero bisaba Itangiriro ibice 3
umurongo wa gatandatu. Paul Imana imuhe umugisha cyane. Uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza. Icya mbere icyo giti abantu babyibuke, yagisobanuye yari asanzwe akibona, ariko arimurwa akakireba bitandukanye. Yarazi ubwiza icyo giti akakireba bitandukanye. Ni cya kinini nahoze mvuga cy'uburyo bwo gutoza umuntu agahagarika ibindi bitekerezo, agasigarana igitekerezo kimwe. Ibyo nibyo bigendana na spirituality. Hari uburyo umuntu mutoza ibindi bitekerezo akabihagarika, agasigara aho Yakobo yavuze 1:6 ngo yemwe ngabe imitima ibiri ntacyo mwayikuraho. Ni uburyo bwo gutoza umuntu kwizera kwe kugafokasinga ku kintu kimwe, akizera ko Imana. So aha Satani yari amaze kumusibanganamo ibindi bitekerezo, asigara amugeza ku rwego yari yamutoje. Yari azi iki gice cya spirituality cyitwa gusiba ibindi bintu, ugasigarana ikintu kimwe mu mayereko. Kandi ko ari iki gikundiro, icyo giti kari cyiza, kari iki gikundiro, kandi ko ari cyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge. Arasoroma ku mbuto zacyo arazirya, ahaho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Babanaga bari kumwe. Ahubwo aho niho umuntu atangira kwigishwa. None ubwo aho ngaho ndamera nkaho abantu bibagoye. Hari akandi kantu kajemo. Usome uhere ku murongo wa mbere, n'ubu uri gusoma uhera ku murongo wa mbere. Ikiganiro Eva ari kugirana n'inzoka. Adamu arahari ariko ntiyagisabota, ntiyamusaboma. None se hari ikintu kitakije. Twese tuzi yuko tumaze kumva ko Adamu yarari hafi. Kuki Adamu atawujije umudamu we gusoroma ku izo mbuto? Kuko nubundi Imana yari yarabahaye kondisiyo ibabwira ngo nimuzakore. Adamu akemera akaziryaho kandi abizi ko bitabujwe, kandi ahubwo yanazisoromye areba. Ubundi hari igice kivugirwamo spirituality gitandukanye n'igice cya hano. Urugero, abadukurikiye kuko umwanya utaburi bukunde, baze gusoma Ezekiel 8 bahere rimwe. Ezekiel 8 bahere rimwe. Banasoma Ezekiel iyo bavuze umuhanuzi Ezekiel n'umuhanuzi w'umwuka wera. Iyo bavuze umuhanuzi Yesaya n'umuhanuzi wa Yesu Kristo. Iyo bavuze umuhanuzi Yeremiya n'umuhanuzi w'Imana Data. Ubwo abantu babyumve. Yeremiya yahanuye iby'Imana imuhaye. Yesaya yahanuye Yesu, message kuri Jesus. Noneho Ezekiel niwe muhanuzi uri specifique ku mwuka wera. Niyo mpamvu amavoyage spirituel, ingendo zo mu mwuka zose n'ubu uri kuzishaka, ushaka kumva ibintu bya spirituality, urakoresha uwo bita Ezekiel kuruta. No ku mwuko yinjiramo muri amagufwa mu kibaya. Niwe wari Rome spirituel Ezekiel, yari Rome spirituel. So niki nari nshatse abantu nibabanze bumve, hari uburyo utoza umuntu kumvira umwuka. Kuba Rome spirituel nige imenya tuzashaka umwanya comment devenir un homme spirituel. Ni gute naba umuntu w'umwuka? Kuba umuntu w'umwuka ntagari ushobora kuba umuntu usenga utari spirituel, utari umunyamwuka ariko usenga uri n'inyangamugayo, nta n'ibyaha ugira. Kuko Rome spirituel mukunze kubihuza na sainteté no kwera. Ushobora kuba Rome spirituel utera ako kandi niko nusuko ni wabuvangirwa. Aho ngaho kuvangirwa uri kuvuga byasaba ngo ntanga ubusobanuro bwako. Kuvangirwa uri kuvuga bizaterwa n'igicuri gukoreramo. Kuko hari tuzi ko uri Rome spirituel, uri umunyamwuka. Hari Rome spirituel en Christ. Ahubwo wo muri Kristo. Kandi kuba Rome spirituel ntago ari ikibazo cyo kwera no kutera. Ni ikibazo cy'ibyuzi. Urugero, bazasome mu gitabo cy'Itangiriro 30 bahere 30
wenda bahere 33 cyangwa na 5 aho umwuka wera kuyobora uheraho ntacyo byica urasanga nushaka uhera icyo gice cyose cya 30 itangirira ibice 30 uri buhasange ugiye kuhasoma se mbwira wenda verisa dusomaho hera 35 niba ugiye kubisomera ibice 30 umurongo wa 35 haravuga ngo nuko uwo munsi arobanura amapfizi y'ihene y'ibihuga n'ibigondo n'ibitobo n'inyagazi z'ubugondo n'iz'ibitobo zose yego ihene yose ifite ibara ry'umweru n'intama z'ibikara zose aziha abahungu be komeza gato hagati yabo na Yakobo ahashyira urugendo rw'iminsi 3 Yakobo yenda uduti tw'imirebeni tubisi abigenza ate n'utw'imiruzi n'utw'imyarumoni adushyiraho amabara maremare asa n'imisengo agaragaza umweru kuri utwo wo kuri utwo ashyira uduti yashishuye ku bibumbiro byo ku mabuga aho imikumbi iri bunywere yego zarindaga uko zije kunywa imikumbi yarindiraga imbere y'utwo duti byagenda gute zikabyara iz'ibihuga n'iz'ubugondo n'iz'ibitobo Yakobo akarobanura izivutse akerekezanya izo mu mukumbi wa Labani n'iz'ibihuga n'iz'ibikara agashyira imikumbi ye ukwayo ntayiteranye n'iya Labani munsi kandi uko inziza zo mu mukumbi zirinze Yakobo yashyiraga twa duti ku bibumbiro imbere y'umukumbi kugira ngo zitegere hagati yatwo yego ariko zaba mbi ntadushyireho bituma imbi zibi za Labani inziza zikaba iza Yakobo simbuka usome 31 umurongo wa mbere gusa 31 umurongo wa mbere abantu uko Bibiliya umuntu asanga nta kintu azi bukeye Yakobo yumva amagambo 31 umurongo wa mbere bukeye Yakobo yumva amagambo y'abahungu ba Labani ko bavuga bati ibyari ibya data Yakobo yabimwatse byose yego kandi ku byari ibya data niho yakuye ubutunzi afite bwose reka tuvugeho gatoya ese baba barabivuze uyu dusomye Yakobo ibihembo bye amaze kurambirwa gukorera ukwezi yavuze uburyo mukumvikana avuga izavuka zikajya ziba muze kuruta ko yakora bamugenera salari nukuvuga ngo yari asigaye aragira ariko hari iziri buvuke zikitwa izi noneho Labani azirobanuramo izisa gutyo zose n'imfizi zabasha kubyara izisa gutyo azikoresha urugendo rw'iminsi 3 bukeye Yakobo asanga yasinya amasezerano atangira kwibaza iby'Imana yamuvuzeho naho bizaca bimuyobeye ashaka uduti yabikoze agira ngo ahamane arwanye imitima ibiri focus yamuteye ibyo ni rya bindi by'imitima ibiri aravuga ngo nimama ndiziragiranya akagahinda ntacyo bizabyara yari afite umubabaro ashaka uduta dusiga amabara ahuye n'izakabaye ibihembo bye aho zijya kunywera akatujombamo kugira ngo zinywe zirebaho ariko we yibwiraga ko ari ibituma mu mutima wagubwa neza ariko yikanze bidakora kuri we gusa bikora no ku nka ku ihene ku ntama ku matungo yose yaba ibihuga ibigondo n'ibitobo
ageze ahamenya ko bikora, ngo amaze kubona uburyo bikora ngo akajya abishyira ku nka, ku ihene, ku matungo meza, ngo bigatuma imbi atuvanaho ngo zikahinduka izande iza Labani, ariko isa neza yose akadushyiraho. Ngiyo yadushyiragaho yanka nayo kutuhanga amaso ikitegereza, yarebaga gati ikakitegereza, iyo shusho ikagenda ikagera mu nyana, iyo shusho ikagenda ikagera ku mwana uri mu nda. Aha babanze banyumve, iyo shusho ikagenda ikagera ku mwana uri mu nda. ko numvishe byari ibintu bikomeye. Ibyo bintu byanarayizinze suno munsi si byaba bimeze nk'ubupfumu. Ndagira ngo abantu babanze babitekerezeho, gufata udutuka dushyira imbere ye ubyanarayizinze n'ibya bimeze. Nabibonye ubu ngubu batavuga ati umuntu ni umupfumu hatari, umupfumu urenze. Ariko duhambira kuriya icyo kintu gikorwa kugira ushaka kwemvita muri meditation mu buryo ubwo mvuze meditation bamwe barazana ibindi kubera uko twigishijwe. Baze gusoma nibuze Itangiriro 23:6 barasanga uwo bitaye Elisa ari gukora meditation kugira ngo bitaza kuba ibindi barebe arayikora. So nikinda ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo nibwira ku manywa na ninjoro, kugira ubushobozi bwo kwibwira amategeko y'Uwiteka ukava amanywa yose nijoro, kwibwira amategeko y'Uwiteka amanywa na ninjoro. Siko nta kintu kiri umuntu aba yagiyemo. So rero reka nsubize gato kw'iyo ngingo. Uyu bita Yakobo niyo nzira yakoresheje imurinda imitima ibiri. Yego. Ituma atagira focus, icyo bita focus no mu buzima busanzwe. Gufocusinga, kugira focus ni important. Hari icyo bita law of attraction, itegeko rihamagara ku attracting, ni uguhamagara ikintu mu isi y'umwuka. Urareba radio Umucyo tuvuga 102.8 sibyo? Yego. Ndagira ngo nkubwire ko hari application wavuze karimo radio zose. Izo radio zose ziri mu Rwanda bishatse kuvuga iki? Mu kirere cy'u Rwanda harimo amaradiyo menshi, ariko uri kutwumva frequency yayishyize ku 102.8. Noneho ugiye ushyira kuri DC Rwanda Maria ukajya ugenda ukatakata, nta na kimwe uri bwumve. Ugira ubushobozi bwo kumva nuko fixa nyirizina ku 102.8. Nicyo cyagutumye uyu muntu ari kutwumva. Ubwo ni urugero nshatse gutanga. Ariko mu kirere cyo harimo amajwi menshi. Kuba ari kuri televiziyo harimo n'amashusho menshi. Harimo amajwi menshi, harimo n'amashusho menshi. Icyakoza uhitamo ayo ureba. Baranyumvishije se? Bari kubyumva. Uhitamo ayo ureba cyangwa ayo wumva. No mu mubiri wawe niko biri. Harimo amashusho menshi. Yego. Ubu harimo amashusho menshi, harimo amajwi menshi. Kuko amashusho akurimo yo nayamenya. Ariko amajwi nshobora kutayamenya. Ariko reka nkubwire bimwe mu mashusho nza kurimo. Urugero, muri wowe harimo ishusho ya Nyabugogo. Yego. Tugende muri Nyabugogo urebe. Ugezeyo urasohotse, urebye iriya station, wabonye hari feruje, uri kuzireba. Wabonye aho ziteretse, n'ubu tugiyeyo ntiwasanga ariho ziri. Ayo mashusho nkubwiye ari muri wowe. Impamvu utari kuyareba ntago ariyo wafokasinzeho, ntago ariyo warebyeho. Ariko ubu ngufashe, ngewe mfashe umwana w'umusore nkamusengera, ari muto nshobora gutangira uti Mana uzamuha urugo rwiza. Nahera ku kazi nkagera ku rugo, nagera ku rugo nkibuka ko washatse wese atari kabyara, nkanakomeza nkagera mu rubyaro, nagera mu rubyaro nkavuga ngo yabura ibyaro ugaburira, nkamusaba kuzabaho icyabareresha, nkavuga ngo uzabaho ubwenge. Urumva ndi gukomeza kuko namutinzeho, ndarushaho kumubonaho ibintu birenze ibyo nakamuvuzeho niruka cyane. Ni kusenga
ameze gutyo bikamurinda imitima ibiri, niko umwuka wera mushoboza kureba no gutekereza ibyo atakabaye atekereza. So rero ni urugendo rubera mu mwuka. None reka mbaze ikintu kimwe nawe uze kukinsubiza n'abantu bajya badukurikira bazagitekerezeho. Iyo Bibiliya ikubwira ngo Yesu arangije iminsi 40, sibyo, y'amasengesho akiyisoza, ngabona gusonza, Satani aramujyana. Mutekereza ko Satani yafataga Yesu akaboko, akamufata akaboko uti ngwino, akamujyana ku mpinga y'umusozi, akamujyana ku rusengero, ku gasongero, yamufataga akaboko? Icyo rero nicyo nanjye nibaza. Oya, abantu naho nibatekereze, n'abateolojiye badukurikiye bahibaze, bareke ibyo baba basangaho. Icyo ni igice cya spirituality. Yamufataga ukuboko amagara, yamufataga ukuboko akamujyana, cyangwa se yamuganirije. Aho rero niho muri bwumve ukuntu uyu bita Eva ari kumva, ari gukora, nubwo umugabo wahari undi ari kumva. Daniel nitugaruka ku gice ni cya 7, nitugera kuri 7 nko ku 10 tuzereka abantu amagambo avuga. 7:13 atangira kureba ibyo abandi batari kureba. Birasanzwe ko isi umuntu agizwe n'ibice bitatu. Nuko abantu bashaka kugendera ku gice kiri fiziko, ariko Paulo yandikiye Abakorino, urwa 2 rw'Abakorino 4:18, aravuga ngo twebweho ntitureba ku bigaragara, ngo kuko ibigaragara ngo nibamenye ko ari iby'akanya gato. Kuki Adamu amuri iruhande ntamubuze gukomeza kuvugana n'inzoka? Nicyo kintu nyine. Nuko aho Eva ari na Adamu ari mu mubiri ni hamwe, bari kumwe, ariko muri spirit si bamwe. Yego yata, ntago bari ahantu hamwe. Ibiganiro Eva ari kumva ntago ari kubyumvana na Adamu. Ibi biganiro biri mu kingura amaso, biramwibagiza ubundi bwoko bw'imbuto, kuko hari imbuto yahanze amaso. Iyo ufite ubushobozi bwo guhanga amaso ikintu, urakireba mw'icyo abandi bantu batarebamo. Yego Pastor, reka dusoreze ku iki kibazo kivuga ngo umuntu asoma Bibiliya neza, akasoma. Yego, hariho ngo n'abisoma bikanga ntibagire icyo bafata. Kugira ngo umuntu abe ari umuntu ufungukiwe kubana n'umwuka wera, asabwa iki ubundi? Asabwa kwihana gusa no gusenga cyane? Ese asabwa gusoma cyane Bibiliya gusa? Ni icyo akora? Bimwe mu bikuza umwuka w'umuntu ni byinshi. Icya mbere, umuntu akuzwa n'umwuka uri inyuma y'ijambo, apana ijambo. Baze gusoma Zaburi ya 62:12. Havugaho gutera. Reka nyisome Zaburi ya 62:12. Okay, Zaburi ya 62:14, 12. Okay, 62:12 ndahageze neza cyane. Imana yavuze rimwe, ndabyumvise. Imana yavuze rimwe, nabyumvise kabiri. Nushaka kurekeraho ngo Imana niyo ifite ububasha. Okay, urwa mbere rwa Abakorino 3:6. Abakorino ba mbere iriya jambo ryo riranshimishije. Abakorino ba mbere 11 3:6. Urwa mbere rw'Abakorino 3:6. 3:6 haranditse ngo kuko mubikiri abakamere, kuko mukiri abakamere, ubwo muri mwe harimo ishyari n'amahane. Nubwo n'urwa 2 rw'Abakorino, so mu rwa 2 ahandi mu rwa mbere. So mu rwa 2 3:6. Urwa 2 3:6. Urwandiko rwa 2 rwakora n'ibice 3 umurongo wa 6 haranditse ngo niyo yatubashishije kuba ababwiriza
bisezerano rishya batari ab'inyuguti ahubwo n'ab'umwuka kuko inyuguti yicisha naho umwuka uhesha ubugingo. Ndashaka kugira ngo tugaruke nkusubize ku ngingo ya mbere. Ndavugamo dukeya mu byumbajije. Iya mbere nuko umuntu adasoma ijambo gusa agira ubushobozi bwo kumenya ko hari umwuka uri inyuma y'ijambo. Yego. Iyi Bibiliya ntayitaniye n'ibindi bitabo. Yego. Aho bitanira n'umwuka uyiri inyuma. Baranyumvishije se? No mpamvu ijambo ry'Imana wasomye rya mbere rivuze ngo Uwiteka yavuze rimwe numva kabiri, numva ibindi bintu ariko atanavuze. None se uwo mwuka kugira ngo uwo mwuka wima, uwo mwuka utuma izo mbaraga z'umwuka ziri inyuma y'ijambo zihabwa bande? Nicyo nshaka rero umuntu akora kugira ngo izo mbaraga zimuze. Icya mbere usabwa kuzirikana, Pawulo akigarukaho, hari umuntu uri bukwigishe akakwigisha ibintu bifitanye isano n'inyuguti. Yego. Hari n'umuntu uri bukwigishe akaba yafashe umwanya wo kugira ngo wumve umwuka uri inyuma y'ijambo. Yego. Akaba bizi ko kubivuga umwuka atabiherekeje ntacyo byabyara. Kabiri, ni icy'ingenzi ku mukirisitu kumenya umwuka, umuntu ukuze umwuka umuriho. Ukaba wakemera kujya mu rusengero ngo barere ubugingo bwawe, ariko ukamenya ko hari n'umuntu urera umwuka wawe. Ntabwo ari buri muntu wese wakigisha ngo agaburire umwuka ukubaho. Yego. Icyakoza yagaburira ubugingo bwawe. Yego. Ariko ibiryo by'umwuka ni ikindi. Bigirana isano n'umuntu uri bugaburira icyihishe, ibindi bintu biri bwihishe inyuma y'ijambo. Urugero, uwo bita Eliya araryama, marayika akamugeraho akamugaburira, sibyo? Akamuha ibiryo bisanzwe, Eliya akabirya ngo akongera akiryamira, nibyo? Ariko marayika agarutse amuha bya biryo baze kureba, amuha wa mutsima na ka gacuma ngo abigenderaho amajoro 40. Ni iki Bibiliya ikubwira? Ni amagambo yamubwiye, ntago ari ibiryo bahinduye. Oya. Ni amagambo yavugiye inyuma. Yaramubwiye ngo byukurye kandi ubundi ararya aranywa arongera ariryama. Ariko ubwa kabiri agaruye bya biryo aramubwira ngo byuka urye unywe kuko urugendo rurakomeje ari rurerure. Hirya y'aya magambo amubwiye, umwuka uri inyuma y'urugendo n'ingano yarwo bituma bya birya bigendera amajoro 40 n'iminsi 40. Bishatse kuvuga ngo hari umwuka uri inyuma y'ijambo. Eglise zikwiye kumenya, n'abungeri ukwiye kumenya ngo hirya y'uko nize Bibiliya nkategura ibi bintu ngiye kuvuga, hari umwuka nkwiye guhamagara ubibi inyuma. Kuko nintawuhamagara birakoze ubugingo ariko ntibyakoze umwuka. Niyo mpamvu umuntu ashobora kuba umukirisitu akaba umunyedini ntabe Rome spirituel, kuko umwuka we ntiwakujijwe. Urugero, kwiyo ngingo reka nyereke kuko ibyo kuvuga byariho byinshi. Ariko wowe Inosa tujyanye muri piscine, sibyo? Nkagukubita muri piscine, sindi pasteri, bivuga kubatijwe. Ariko nimvuga ngo ndakubatije mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka, ako kanongeho amagambo nongeyeho n'umwuka yari inyuma niyakugira niyaguha baptême. Amena ko mbatijwe, niyakumenyesha kubatijwe. Nukuvuga iki? Nuzi wanjye nkasengera ibyo kurya, kabone niyo yaba juice n'umugati nkaguhereza, ntibivuga ko ngukize ku meza y'umwami. Amagambo ndi buvuga afitanye isano n'igaburo. Niyo ari butume ibyo kurya ari bigaburo. So ndashaka kuvuga yuko hari umwuka uri inyuma y'ikintu. Iyo umuntu atamenya umwuka uri inyuma, sorry, yego, atamenye umwuka uri inyuma y'ijambo, ubundi uwo ni nawe munyamubiri. Kuko Rome spirituelle, reka nguhe urugero. Uyu munsi uzi Eglise Catholique
Eglise Catholique itunga imihango n'imigenzo iri spirit yego kuruta izindi nsengero. Aho ntago barokore bamwe bari bubyemere, batunga imihango n'imigenzo. ahubwo Catholique ni itari bubyemere kuko twabarokore turabyemera. Oye, kuko Catholique itunga imigenzo myinshi, imihango n'imigenzo bakora ni iri spirituel yego kuruta twe. ndabyemera ngewe. Ibyo bimwe no muri criteria kankoresha imvugo ishobora gutuma Eglise Catholique abizera bayo bashobora kuba benshi kuruta abakirisitu. Nicyo kibamo, kuko buri muhango n'umugenzo utunga imbaraga zihuba inyuma. Niyo mpamvu wowe ushobora kwicara uri wenyine ukumva wakoresheje ingufu nyinshi ariko ziburamo ikintu. Ariko se pastor, amasaha arageze ariko hari akane karo kahita kazamo. Kubera iki bo kubwo mvuze ijambo mvuze n'igaburo ryera. Kubera iki bo bagwa inzoga ibisembuye nibagire ikintu na kimwe cyuma kibacira urubanza, ariko twebwe abarokore bikaducira urubanza. Ubwo umbajije ikibazo cyatuma cyo guteza hari ikintu bita culture believers. Culture believers komaje vredi uko umuntu yizera biramwafectinga. Kankoresha imvugo umukirisitu wo muri Eglise Catholique unywa inzoga nta mutima umucira urubanza. Yego, kandi ntabwo ari icyaha umukobanyi, ntabwo ari icyaha kuri uwo mukirisitu. ngaho rero bihinduye isura. Niyo mpamvu nyine navuze ahubwo umukristo usengera iwacu mu rusengero twe twazibujije ararahagarikwa ahubwo none we ni icyaha iwacu. None se bivuze ko ijambo riherekeje kunywa inzoga ko ari icyaha aritahaba uwo mwuka uri inyuma ari icyaha ntibabibuza abizera babo. Nta rubanza ruri kuri uriya mukirisitu unywa inzoga ari muri Eglise Catholique. Twe turareba noneho ku nyungu z'umukristo mu ijuru. Aho utangiye doctrine y'itorero kuri doctrine yo mu rusengero iwanjye ni icyaha, ni amakosa, ni amahano. Ubwo bivuze ko aribo bazajya mu ijuru rero abandi aho twebwe nyine kuko twe tubyemera nk'icyaha. Ubwo niko tuzajya mu ijuru se abandi bo bibasabe kuzabyatura. Aho nyine bisaba ngo nzongere noneho nigisha uruhare rwo kujya mu ijuru. Ibyo utangiye aho navugaga doctrine agakiza Yohana basi reka tuvugizanye ukuri. Wasomye Yohana 3:16 icyo cyanditswe se we ntacyo uzi kivuga gute? Kuko Imana reka tuhasome oya sumurahazi mu mutwe wa wizi gice. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byagize itanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. None ibindi ushaka kuvuga ntumva ko ikigiye kujya inyuma y'iryo jambo ni imico, ni dogma, ni doctrine y'itorero. Naho kubigendanye n'ijuru bigirana isano no kwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubuzima. Ariko wizeye Kristo nk'umwami n'umucunguzi hari ibyo agomba no kureka kuko Kristo nawe atabinyuze. None se nakwizera gute ntashaka gufata umuco wawe? Iyo dufite wenda icyo bita abayidoro abantu bikitegereza mu none reka nkubaze tukiraho ariko wenda uransubiza nubwo iminota tuyimaze. Iminota irashize ubutumye umbajije ikibazo nagomba gutangira ubusobanuro ubundi mba nagukwepye nkakubwira ko ntari bugisubize uyu munsi kubera yuko ubu unteje abanyedini. Ariko reka nkubaze basogokuru bawe Christianism igera mu Rwanda mu kinyejana cya 16 na 17 basogokuru bawe bo bapfuye icyo cyanditswe dusomye kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Ahubwo basogokuru bawe bapfuye ibya Kristo ntabyo bazi bo bizagenda gute? Ubwo ni Imana izabashyira mu muriro sizambohe numvishe ngo ziba muri purgatory.
purigatori si ubwo kugiye kuzana bimwe uhoza upinga bimwe uhoza upinga bigendanye n'itunganywa ry'umwuka byo mu byakozwe n'intumwa. So ubwo waba ugiye kuzana bimwe uhoza upinga ubwo iyo ngiyo yo ugiye kuyivugaho mu rusengero iwacu biba bindi uko twe twizera nuko ariko hari ukuri kugendanye nabo batubanjirije kantaza kusiga abantu murunga bangabo abatubanjirije ku musozo ariko pastor naho rero barareka tuzakiganira ikindi gihe reka dusubitse hano isumba byose baho umugisha turi mu muco n'amateka reka dusubikire hano kureba babiryoshye duke sawa kubaho kwisumba byose gutwikire abantu bose bari badukurikiye gusa ibigendanye n'agakiza agakiza nyuma y'agakiza reka twitabe uyu muntu umwe tutamucika yahamagaye cyane n'imyizerere reka twitabe uyu muntu yahamagaye cyane tumusorezeho allo mwaramutse neza bahita ko mfite icyifuzo mwansengera kimeze gite mfite umukozi wanjye ararwaye ariko ararwaye turi gupanga gukora ubukwe bisaba ngo akire kandi Imana imuhe uwo muntu muhe numero umubwira akoresha telefoni yanjye y'inyuma urakoze uraza kuza kwa pastor allo oui ndabashimiye cyane kubw'icyo kiganiro yego ariko rwose man bigeraho biryoshye amasaka bararangiye niko bimeze badufashe ubuyobozi badufashe muturongerezeho iminota ibintu bigezeho gusobanuka urakoze cyane ku gitekerezo cyawe tambuka mu birembo mwakoze nta bandi bantu turi bwakire ibyiza nuko abandi baza guhamagara nyuma twagiye pasa watanga nimero yawe abantu bakaza guhamagara telefoni ngendanwa ni 0782 0782 25 58 58 74 74 iminani ibiri 25 58 74 kandi niyo basuye cano bitamenye isi y'umwuka nyuzaho ibindi bintu nk'ibyo cya kiganiro kiriho amarembo 12 y'abarozi niho kiri barabisangaho ibintu byinshi mugenda muri iki kiganiro menya isi y'umwuka hariyo nge narebye ikiganiro cyitwa ngo amarembo 12 y'abarozi nta muntu uzongera kutoroka ntanakireba Yesu asuka umugisha ku bantu baduteze amatwi reka dusenga dusoze mu by'ukuri tuzagaruka kwa kane pase dusenyere dusoze ndagushimiye inshuti yanjye Yesu kuri umukozi w'umuhanga ngushimye kuvuga bikaba wategeka bigakomera twatuye umugisha n'ubuzima n'ubutsinzi twatuye inkomezi n'ubutabazi shyigikira abana bawe bavane ku rwego bageze ku rundi turifuza ko abantu barushaho kumenya ibigendanye n'uko ubyifuza icyifuzo cyawe nuko tumenya umugisha rero wari uduteze amatwi urwaye umuhe gukira utarakwakira mumenyeshe ko nta kindi akennye kirenze kukwakira nta ushobora kugusanga atarahejwe na data tumwingingiye kugutunga nk'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwe urakoze Yesu kubwo guhagarana natwe mu izina rya data twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera amen Imana iduhana umugisha murakoze cyane tuzagaruka kwa kane gahunda za radio Mucyo reka zize gukomeza pasa Imana imuhe imigisha myinshi.